wabonye insengero bafunze nyuma yo gufunga hari izo basenye noneho haruguru bavuga ngo senyera satani akatsendwe uranyumvira ngo hari utuzu ngo hari udusengero ngo tumeze ngo nk'inyubako ngo zo kwa Nyabingi ngo utwo dusengero ngo winjiramo ngo ukwepana n'ikinonko ngo kidahubuka ikinonko muracyumva baje kose nka rura rusengero buretse gatoya rura rwitwa ngo iyambura ubusangaje mu Rwanda tuzambara ariko mwabonye urusengero mwabonye isengero this way yego ubundi hari isengero zigomba kuba hano mu Rwanda aho abakire bajya kucinyira kadiho n'abandi bikagenda gute ndababwiza ukuri ko ikintu cyitwa isengero hari agasengero rwose nabonye navuga nti yes we ni kariya kantu se kameze nk'ako baraguriramo ko basengeragamo ngo ingo kariya rero ngo kabamo amagambo ataganisha no kubaka imana n'abantu kubaka imitima ngo ahubwo aho arababwira ngo ngo ubwo rero ngo ukiyambarira igitenge ngo watambuka ngo mugenzi wawe ngo akajijima ngo yego hari ako nabonye navuga ni karara karara yari inzu y'imana cyangwa yari shitani nani mbabarire namwe mumbabarire kandi Yesu atwumve ariko mureke mbabwize ukuri hari urusengero nabonye bari kurukubitaho tingatinga hagoze kuko bari kuzitwanya buzima ubwo mutubwire ayiwanyi izi nsengero rwose njyewe hari urusengero nabonye bari gusenya ndavuga nti hariya ni kwa ni akazu basengeragamo za Nyabingi n'abapfumu bari muri iyi mihanda basigaye bapfumurira ahantu hazima mwa bintu mwe mwanya wanyu n'abapfumu rega rero nge nabibonye ndavuga nti Yesu Kristo umwami ye regirondo ryivanze n'abajura rero narebye imibare y'isengero numvise imibare y'isengero ziri mu Rwanda ni ukuvuga ngo babonye bakubwiye muzinga uzi ko hari ADEPR yonyine ifitemo ibihumbi bitatu by'insengero ibihumbi bitatu nimba ibihumbi bitatu n'ijana na mirongo itandatu muri ADEPR hoho ngo bazanyemo uburyarya n'ubusambo noneho ngo bavuga bati dukeneye abantu bize byibura ngo kaminuza ngo byibura niyo batabarize teolojiya ariko byibura barize ku buryo bari buze gusomera ibintu abantu bumva mw'abantu umusaza akicara ati nge sinzi gusoma no kwandika ati kandi turagendera ku ijambo ry'imana aravuga ngo itoranya abaswa kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge ngo hari abasaza ngo badakorwaho muri ADEPR ngo babandi ngo binararibonye ngo bakuru ngo kandi bazi imana bazi byose ngo bamaze igihe kinini ngo babasaza bashinze itorero noneho bakagenda ikintu cyo kububaha bakarwara za rubaga impande bagasenga ngo imana ikabakiza bakarwara za nuzenya za ya ndwara harya ituruka ku isukari bayita ngo iki diyabete ngo bari aho ngo hari abasaza rwose ngo imyanya yabo ibiteguye ngo umva ngo badakorwaho ngo umva ba basaza nyine namwe murabyumva ngo uriya ngo ni ikigugu mu itorero ngo habite ikigugu habyari hari igihe ijambo rizi noneho batajya bimura kuko kera muri ADEPR abashumba barabimuraga bakabajyana ahandi hakaza n'abandi noneho ngo hakabamo abantu bavuga bati hano twahagiriye umugisha twabyukije benshi ibimuga byaragiye wakorera amafaranga ukagura akabanza wanakubaka akarura impande yaho itorero rigukodeshereza ukavuga utahanda hashinga ibirindiro ngo hari abasaza rero muri ADEPR ngo batajya noneho ngo umusaza ngo akaba niwe ubwiriza niwe pasiteri ni nawe umuyobozi w'umudiyakoni ngo kuko hari abapasiteri birengagiza inshingano zabo ku buryo na protokole bahaguruka bakayikorera nuko ngo rero ngo bakareba umuntu X urangije kaminuza mu bana babashumba bayoborana ariko rero aho kugira ngo turekure reka muri RGB tugende tubereke yuko uyu mwana ari we muyobozi w'iki
witorero noneho kubera ko yarangije meme akigana teolojia cyangwa se teolojia ntayige ariko byibura bakavuga batereka dushyireho uyu muntu ariko nubwo bamushyizeho bamushyizeho nk'agakingirizo mu rwego rwo kugira ngo wa musaza abone haba ameze akaba ameze nk'igiti kintuze cy'isombe cyangwa cy'umwembe akaba hagaze mu itorero ameze nk'igiti cy'umwembe wa musaza azakicaramo noneho umusaza akaba ari we wica agakiza ariko muri RGB hakagenda umwana wo kwa Tanazi cyangwa kwa Rufosi mu mbabare amazina nkoresha yo nuko ari amazina nguyeho nuko nindi yaba itorero umwana wo kwa Tanazi hari abakecuru nabo batavugirwamo bataraga fukivugwa rimwe bagatagira tarererererere atari ko mwagiye muvugisha ukuri guca muziko ntigushye atari ko iri yungururwa rizagenda gute ati Imana iraza kubacisha amakayunguruzo ni gute mwicara mukabeshya ngo uyu mwana niwe muyobozi w'itorero kandi tubwirizwa na ndunaka ari uyoboye uyu mwana atajya igaragara uyu mwana ataba nahari uyu mwana aba yibereye mu kazi ke uyu mwana atazi rirasa n'irirenga arebera ibibaye mu myenge y'inzu uyu mwana rwose barabeshya kandi ugasanga barabasuye ati Yesu Kristo ati mu izina rya Yesu ati naho byageze ati pepu katika jina la Yesu ntabwo uyu mwana ari butuyobora tuyoborwa na pasteri none ngo hari amatorero barashinzwe n'ababyeyi uri kumva nibyo nyine ndi kukubwira ati none si umubyeyi ati yehe ati baramuso ati ni gahunda ati ninde ati nuri utakireba ati ninde ati nuri yabo uri ufite gahunda ya nsomera ngo reka twumve ngo mwereda ngo nihagire ngo umuntu ngo muri korari y'urubyiruko ngo udusomera ngo uyu murongo ngo wahageze vuba ninde ngo nihagire mu bakristo ngo uyu munsi mu bakristo hari udusomera ngo uyu munsi muri korari ngo uyu munsi mu ntabwo uzi gusoma no kwandika bibiliya urayifite ngo ni ukuyizi mu mutwe imirongo harimo n'inyuro zawe n'amagambo yawe kandi insengero z'ubusike zibwiriza zigendeye ku nyu ntabwo bakibwiriza ngo bagendere ku murongo wa bibiliya ese wowe uramutse ugiye kubwiriza wabwiriza kukira ku mapiko se nonese erega buri muntu abwirize icyo abona kizatuma abona abayoboke buri muntu azajya yivugira ibye nitugere rero aba bantu bakaba ari abantu bimereye gutyo ikindi usta yatangaje ko abo bantu bahari ibyo ndi kubabwira amakuru si ibyo natabiri hari akana ahubwo nabonye wapostinze nawe ahubwo hari amakuru avuga ko hari n'abantu bimwe ibyangombwa kandi bujuje ibisabwa yego cyawapi uwo muntu yahagurutse aravuga ati cyewe uyu mumama naramurakariye cyane kubona naramubwiye nti ni ikihe kibazo gihari ngo hari n'abantu babonye ngo batangira kugira ubwoba ngo kubwo isengero ziri kuvuka bati bati rero uje wese araza ushwanye na runaka araza ugize gute araza urusengero rwabaye nka YouTube nta rugo muri iyi mihanda rudafite YouTube ariko reka nkubaze ngewe hari abantu je reka nkubwire hari abantu uri kumva nk'ubu ngiye nkabyuka mu gitondo nkavuga ngo ngiye gushinga radiyo ngiye gukora radiyo nta iyo radiyo nshinze natangirira hari ibi niyo wayita radiyo kamena amabuye cyangwa se radiyo ntabwo nzi ngo ndashaka iki nuko hari rero n'abantu baje bashinga amatorero ukagira ngo amatorero ni amabotike hari ibintu bidapfa kwihutirwa muri iyi mihanda umuntu asigaye yumva ko azi kuvuga akumva yuko yajya kuri YouTube kandi wenda ibyo ushoboye kuvuga ni uko uri buze kuvuga ku mizabibu cyangwa ku bisheke ni biza kugera ku ntuzenya ku nyanya uraceceka kuko ntuzi ubusobanuro bwawe rero njyewe sinanze yuko isengero zivuka bituma ibyaha binagabanuka kenshi ugasanga umuntu wagombaga kujya gusambana n'umuntu X araza kujya gupfa yihishe mu nzu y'Imana ntaribi uwo munsi wirenge uri kumva byibura ugasanga hari ahantu bagiye kurumbira muri iyi minsi isengero zo muri iyi minsi ntago zikiri isengero zo kujya gusengeramo ngo abantu bumve uko ijambo ry'Imana rivuga abantu benshi baba bagiye kwiyerekana ikindi abantu baba bagiye mu kigare hari umuntu ujya gusenga kubera umuntu runaka uri bubwiriza cyangwa urusengero runaka aho rero bisigaye byarabaye indiri y'uburumbo iyo uza kuvuga ngo hari akandi kantu rero wibagiwe dufite abantu benshi barwariye mu bitaro dufite abantu batumva
dufite nabantu batavuga ubwo nabafite iki ubumuga bwo kutumva no kutabona no kutagenda cyibyo ukabona umuntu ngo yaraje wenda saba umwanya ku isibo FM ukubwiriza erega turi mu rusengero nyine radio isibo ntago ibwiriza nyine ni urugero ni pastor yaje gusaba umwanya none nta kuntu kwisengero zihari nyinshi kandi hari ingero nyinshi zisengero zihari buretse gatoya none se ubu radio ibaye kiriziya cyangwa ibaye kukubwira radio na televiziyo ubwo yafashe mu mwanya yarishyuye araje yicaye hanavuze uburyo ibitangaza biba akavuga ati mu rusengero iwacu dukiza abarwayi ibirema biragenda impumyi zirahumuka ibiragi biravuga sibyo ukibaza akaba ari niyo mpamvu na Yusu yavuze atariko izi nsengero zose zinzaduka zaje zirabesha abantu kwaka ikiganiro kuri radio cyangwa ku kigura cyangwa se kucyaka igitangazamakuru kikaguha ariko ukagaragaza ibintu bibesha 30 buretse gatoya ntabwo bikuyeho yuko urwo rusengero ibyo bintu bari gutangaza batabikora nukuri jewe singiye mu myemerere y'abantu ahubwo ngiye mu mikorere n'imigirire yanyu none reka tubanze turebe imyemerere yawe irakureba kuko n'amategeko arabiteganya ko buri muntu afite kwemera cyangwa gusenga uko abyumva cyangwa no kudasenga rero ntabwo ndi buze kwinjira mu myemerere ahubwo ndinjira mu migirire n'imikorere yanyu mwabarokorema nyine se ibyo byose se birimo ugiye ukabwiriza amagambo abiba urwango urwango yego abiba macakubiri kuko izo nsengero twarazibonye hari urwo wabonye se hari n'umupasiteri wumvise kahuriro kandi ntabwo twari turi gusoma Ebenezer ariko tubisoma wicariye iki sintebe neze sinjye uburi kubisoma none se hari ubwara none urwango ruhe rumeze gute ko ngeje buri nagane n'umupasiteri akambwira ati ariko nyamara urwango ruri mu madini nurugendanye ugasanga araje arimo aracyurira umupasiteri mugenzi we mwaba mu rusengero kubera ko bari gupfa ikintu kijyanye n'iki n'amatora none se si urwango nyine none se urwango rushaka kuvuga iki amacakubiri rusobanuye ibintu byinshi warabisomye ahangaha ngo barufunze kubera iki amacakubiri ni urwango noneho nimba nigeze kubabwira nti mutere udusonga bugari mu nsengero muraza gusangamo ibyaha byinshi ibyo bintu twabivuze 2022 ndabyibuka kuko twari tumaze kumva ubwironde mu nsengero murangije muti hey aha rero n'insengero zigihari nazo wenda bazongera gucishamo akeyo kandi hari abantu babiha ni ukuvuga ngo nanone abanyarwanda ntitugapinge tujye twemera ubuhanuzi buriya hariho umuntu ushobora kuguhanura ukavuga utewarata nyamara mw'abantu hari abamama babihanuye guhera za 2015 kuza ba mama Charirene na wa mumama wundi n'indi ujya ubwiriza wundi abamama babiri baravuze bati igihe kizajya isengero zizafungwa ati nimusenge singibi ubwo wabihanuye ntiyiswe umusazi kuri icyo gihe cyane hari igihe umuntu ahanura nanone tujye twemera hari ibintu umuntu ashobora kuvuga ukavuga uti ibintu nibyo ariko nanone insengeraho kugira ngo zibe nimba ugiye gusenga n'ijambo ry'Imana ravuga ngo muzanyubakira nzuki wowe urajya gusengera ahantu hadafututse hatarimo hatari isuku hatari iki umutima wawe urasukuye ese ni gute mutwara imitima yanyu ahantu handuye ese amazu yanyu ni mu yakoropa waba udafitemo sima ntumenamo n'utuzi bikagira kubera iki inzu y'Imana iba umusaka ukajya kuyisengeramo ushima uririmba uhimbaza umutima wawe na ubusukuye kuki ujya kwanduriza se umutima wawe ujya gusengera ahantu ibitagangurirwa biri buze kukumanukaho iki rero ibi bintu byo gusenya isengero gusa jya hari ikintu ntemeye
kandi leta yagendeyeho. Ikintu cyo kuvuga ngo ahantu hatagera umuhanda, ntago abantu bose bazatura mu murwa. Hari abantu batuye ku musozi, nimba hatagera umuhanda ikibazo si urusengero, ikibazo ni leta itarahacishije imihanda. Njyewe nakubeshye byari bikwiye yuko izi nsengero zigabanwa. Buretse gato, nge ndemera yuko ibi bintu bishobora gukorwa. Ariko se ahantu hatagera imihanda bishatse kuvuga iki? Ahantu hatagera umuhanda mubanze mumenye abajyayo ni bande. Bafite ibyo binyabiziga? Buretse leta ahanaho ifashe aba bakirisitu. Leta nimudufashe, kuko ntago abantu bose bazatura ku muhanda wa kaburimbo. Cyakoza akantu ntemeranywa, kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo ugende ujye ku musozi uhagarara hirengeye, uvuze ihoni bose bumve, uvuge ngo Yesu agiye kuza. Reka nimba uyu munsi warumvishije umuntu waguye mu butayu. Buretse gatoya, ntago navuze ko urusengero tura ku musozi. Buretse baragenda bakajya muri urwo butayu kuvuga, bakicisha inzara bagapfa, kandi icyo gihe bagiye tandukanya ngo ugende ujye ku musozi. Yego, uhagarara hagize gute? Ahirenge. Ubwire Imana tuvuze ngo nimujye kuri ya misozi musenge. Ni ukuvuga ngo urusengera ahantu ruri, kuba hatagera imodoka ntago ari ikibazo cy'iryo torero. Ikibazo ni icy'imihanda iri mu gihugu. Leta nimuhacisha umuhanda ntaribi. Nanone mubanze mumenye abantu basengera muri runo rusengero bose batunze imodoka. Umuntu uzaza kuhateranira kubw'umwuka wera bamufashe, agaturuka hamwagitwaza cyangwa muri ntuzenya kwa Antoine, akajya gusengera aho hantu, imodoka zahisiga ahantu hagenewe agende n'amaguru, kuko iburyasaza azimira rimbisi. Nimutegeka yuko isengero zijya ku muhanda, ariko nanone ntago ndi bwemere yuko isengero zituye hagati y'ingo bari gusakuriza abantu nta sound proof, kuko nanone ahantu hatari umuhanda nta bituma ijwi ridasohoka bihari. Aha rero leta ifashe abantu basenga nanone kugira ngo tutabananiza cyangwa mutataniza twebwe tujya gusenga. Jyewe nimba njya gusengera ahantu hari buca igare, uragenda n'igare? Ndagenda n'igare, kuko kumva yuko hatari umuhanda ndumva ko ikibazo atari icy'abanyiriya rusengero, ikibazo ni icya leta itaracishije imihanda aho ngaho. Ariko nanone nimba uri itorero, kubera iki se mutakora fundraising mwebwe mukikorera umuhanda ugana ku rusengero? Reka tubanze twumve abakristo bacu bakeneye iki. Turaba dufite n'ikibazo cy'urusengero, bari hari ibyo bari kudusaba, tugiye gushyiraho n'umuhanda. Ariko ubu nk'aya madini twabonye cyangwa se ngo tuzasenga ejo, ntabwo nemera urusengero rutuye mu manegeka, sibyo? Sinemera urusengero rutuye ahantu hafi n'amazi. Ese mbazi ngo urutuye mu gishanga? Ese mbazi nta rundi rusengero rutuyemo ruri mu gishanga? Ntabwo nshaka kuvuga. Nawe njye ntaruvuga kubera yuko buretse gato hari ikibazo se. Buretse nturuvuge, murebe nta sengero mutigeze musenya kandi zituye mu bishanga. Urugero erega jya uvuga utanga n'urugero kuvuga ngo hari insengero. Uri umunyamakuru, umunyamakuru atangira amakuru ku gihe. Izo nsengero ni izihe kuri kuzinugana? Nta zindi nsengero zihari ziri mu bishanga. Urugero wivuga ngo izindi? Urugero murebe mu gace ko mu gakinjiro, sawa? Mu gace ko mu gakinjiro bagusengera Imana igukubite, ntibasengere nje ndisengera. Buriya ntihaza, buriya nusenga uzasengera usabira umugisha, sibyo? Kuko nugira urwo umugisha usakaze no ku bandi, Mana ibifite bigere no kuri uyu. Rero niyo mpamvu turi mu ariko mureke rero mbereke muze kwitegereza murebe, muraza gusanga hari isengero zibigenderamo kubera yuko
jewe iki kiri mu munsi ya nyuma ibindi cyo jewe ndabyemera ibindi ndabyemera se isengero ziri mu manege ka isengero zigezwe ari ku imihanda siri tu preleta mudufashe mworohereza aya matore cyane ikindi ikindi sha ntabwo mukwiriye gutuma isengero za hano muri kino gihugu zigenda ngo zirare narababwiye ngo urwego rw'ubugenzacyaha RIB mufite abakozi benshi nabo ubusa ushobora gusanga ku mu cyumba kibazwa huzuyemo abagenzacyaha nk'icyatanu buri muntu afitemo akazi ashinzwemo byibura hagiye hagira uwo mwohereza mukamuhereza imodoka y'akazi cyangwa mukamuhagati cyakajya gusengara wenda we atari cyo kimujyanye agiye kumva ibiri kuhavugirwa nimba ari bizima nguza abakobwa basambanyirizwa muri ziriya nsengero ngo bizezwe kubabona ntago bazababona bazababona ntago bazababona ahubwo ko mwazabona ikitwa badadukundwa turongorera abakore n'abakobwa ko mwazabona ikitwa bamama ukuntu baturongorera abana b'abahungu bamami ntabufa ko mwazabona umuntu ujya gushima akajya aho kugira ngo ashime iby'imana yamukoreye akajya gushima pasiteri ngo ndashimira pasiteri wajye ugashima imana ngo ndashimira pasiteri ni nako akunda ijambo ry'imana avuga ngo mushimishe iminwa ngo imitima ikamba kure ngo mbega ubwoko bubi budashinga ijosi ubwoko bubi ni mwebwe ba jihadi murwanya umurimo w'imana umurimo w'imana ndwanyije kuko kugeza na n'izi saha njye ndi ku ruhande rw'abantu basenga ariko musenge mukuri no mu